Bakunzi ba Future TV Rwanda Online, turabashimiye cyane. Hano turacyari kumwe n'abafana ba APR barimo gukurikira ukuntu intsinzi yabo bayigenjeje. Ndagira ngo ubutumwa kuri Future TV Rwanda Online, atubwire ukuntu yiyumva nawe nk'umuntu utsinze. Ukuntu niyumva, ubwo turi ikipe y'umutekano, tubitangira gake gake kubera ko dushinzwe umutekano w'abaturage. Ubona umuturage, kugira ngo umaze umwereke ko amahoro ariho, urabanza ukamugenza gake gake. Ibikombe ni ibyacu, nitwe dufite akabati gasukuye. Aha ni ukuvuga ngo mwe mwibikiye ibikombe bibiri byose bya shampiyona ndetse hamwe n'icy'amahoro. Cy'amahoro, ya. Aha none se muvandimwe wanjye, urabona ibitego bine byose mutsinze Rwamagana byari uko mwabiteguye, cyangwa byari gutegura kwa kundi twumvaga abantu bavuga ngo barimo barategura, ngo n'iki n'iki n'iki? Ah, nagusubiza iki kibazo mbajije. Impamvu atari ugutegura ni uko ikipe tuyimanuye. Murayimanuye mu cyiciro cya kabiri. Yes. Ah, nshuti yanjye, ndagushimiye cyane kuko ubashe kwemera kuvugana natwe. Imana iguhe umugisha.